Bashaka kuruma. Baravuze ngo niyo yari isigaye, kandi buriya tugiyeyo bose umuntu uranguza asigarana agatari n'umucuruzi. Ewe tatu, ndahumanye. Iyi ni inzoga, basaza muzi inzoga, iyi ni inzoga. Bavandimwe, mureke mbabwize ukuri, iyi nzoga, iyi koko ni inzoga. Mwumve iyo mpumuro. Yewe mpumuro iryoshye we! Yewe mpumuro! Yewe kampumuro! Okay, mujye n'umucuruzi ku ruhande. Ngo ndagira ngo abantu bose nibaze begere hano murebe urwo rusu. N'abarumaga bari kuza si amaboko burabishe. Turi bariya bari kurangara. Burabishe. Ni ukuri kw'Imana, mwanza mubi ngo mu icupa gusa mutabirebye, ubirebye ntabwo wazasubira kongera no kunywa n'urwagwa ntiwaguhara uri umunywi w'inzoga. Nikuza rero, nikuza rero. Nikuza ni wa mugore w'ibisuko. Ariko wa mugore ntuza, ni umugore wa ntuza nikuze. Uyibe ube hafi ntarangara bakayijyana. Ndagira ngo mutekano ari hehe? Winama, winama. Mutekano ari hehe wundi? Mutekano ntabwo b'abanyerondo bari hehe? Ngwino hano munyerondo. Urwo mutekano rukabazane ngo urundi rw'umweru ruteye ubwoba. Ubwo wiyendera nabwo wizana utuntu. Ntabwo ari ubusiri.